bakunzi bacu nshuti mudukurikira ku YouTube channel Paruwasi Sevensa Polite Gikondo, aho muri hose tubanje kubasuhuza tubifuriza amahoro n'imigisha y'Imana, kandi tubashimira uko mukomeje kubana natwe mu biganiro binyuranye tugenda tubagezaho. Muri uyu mwanya rero tugiye kubagezaho uko imihango yitangizwa ku mugaragaro rya Mariya Tonde ya 14 y'igihugu yagenze. Hari ku cyumweru tariki ya 5 Gicurasi mu mwaka, Igikondo muri Paruwasi ya Gikondo yitiwe Mutagatifu Visenti Paroti. Imihango nyirizina rero ikaba yarabereye mu gitambo cya misa ya mbere cyayobowe na nyiricyubahiro Musenyeri Severiani Nzakamwita, umushumba wa diyosezi ya Byumba uri mu kiruhuko. Tukaba rero tubifuriza gukurikirana neza uko iyi mihango yagenze no kumva ubutumwa bwatanzwe uyu munsi. Turi kumwe na Mukiza Joseph, twifuje rero kuvuga neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nimugira amahoro. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Tugeze ku cyumweru cya 6 cya Pasika, aho dukomeza kwizihiza Nyagasani Yesu Kristo wazutse, agatsinda urupfu, agatsinda icyaha, agatsinda isi. Kuri iki cyumweru dufite ibyishimo byo kwakira nyiricyubahiro Musenyeri Severiani Nzakamwita, umushumba wa diyosezi ya Byumba uri mu gihe cy'izabukuru cy'ikiruhuko. Mumfashe iyo tumaze tumwakire, tumuha amashyi n'impundu. Turi kumwe kandi na Padiri Senani Efremu, umuyobozi wa Radio Maria Rwanda, nawe waje kwifatanya natwe kuri iki cyumweru. Aba bashyitsi bacu beza baje kudufasha kugira ngo twese hamwe dutangize cya gikorwa cya Mariyotoni ku nshuro ya 14 mu gihugu cyacu hose, maze dukomeze dushyigikire radiyo y'umubyeyi wacu Bikira Mariya, Radio Maria Rwanda umubyeyi yatwihereye. Iri sengesho rero ritubera akanya kurushaho kwegera Imana, ndetse n'abadukurikiye bose kuri Radio Maria no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Mwese tubifuje icyumweru cyiza, iki cyumweru kitubera icyumweru cy'imigisha cyo kongera kwegera ubwiza bwa Nyagasani. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya turifatanya n'umuryango wa Fulgence Kamari, barasabira Anna Maria Mukangarambe, Monica Kitegetse, Isidore Gatete, Yudita Musanabaganwa n'abavandimwe babo bose bitabye Imana. Yasabwe n'umuryango wa Veneranda Mukamuyango, barasabira Veneranda Mukamuyango, Samsoni Segukamba, Leuka Diania Kidederi, Yosefu Kariga n'ababyeyi be n'abavandimwe be, Prosperi Ndori na bene wabo bose bitabye Imana, n'abanyampuhwe bose na rohoza muri purigatori. Yasabwe n'umuryango wa Prosperi Ndori, barasabira Prosperi Ndori, Fulgence Rugigana, Pascasia nyina wafa, Ambroise Kanyarugenge n'umugore we n'abana babo, Sylvestre Mugabo wa Kigeri, Rafaele Rukorereka, Alodia nyina w'umuntu, Sel Victorine, Sel Winifrida na Sendinda n'umugore we bose bitabye Imana. Yasabwe n'umuryango wa Venusti Karera, barasabira Venusti Karera, Saverina Nyabuhugiro, Emerance Wizeye, Marie Jose Mukamwiza, Marie Teresa Mukamogazi, Gertruda Mukarugomwa, Martial Gitego, Florida Kabagunga, Christine Kitegetse, Petronila Mukakaragiya, Marigarita Madamu bitabye Imana na roho zo muri purigatori. Yasabwe n'umuryango wa Evariste Sebahutu, barasabira Evariste Sebahutu, Landry Ishimwe, Blaise Iradukunda, Jean Nepomuscène Rutayisire, Alphonse Nzeyimana, Pauline Bushenderi, Teresa Rujindiri, Catherine aho bantegeye na Ignace Nsanzumuhire na Kilimenti Munyaneza bitabye Imana na roho zo muri purigatori.
yasabwe n'umuryango wa Jean Nepomuscène Rwemarika barasabira Baziliya Bazigaga witabye Imana yasabwe n'umuryango wa Cyprien Rwamapfa barasabira Pauline Rwataga Anastasia Nyarumba Cyprien Rwamapfa Emmanuel Ahimana Joyeuse Uwimana Pierre Nziraguseswa na Lydia Nigena bitabye Imana yasabwe na Laurentina Sikuzani arasabira Marie Rose Uwambaje Nia Luna Nia Lori na Elia Nsayisaba bitabye Imana na Rohoze muri Purigatori yasabwe kandi n'umukristu kazi arashimira Imana ibyiza yamukoreye binyuze ku mubyeyi Bikira Mariya anamuragiza ibiri imbere yasabwe kandi n'umukristu arashimira Imana yadufashije binyuze kuri Kristu umushumba no ku mwamikazi w'intumwa no kuri mutagatifu Yohani Petero na Alegisanderi abo bose tubaheke kandi tubazirikane mu isengesho ryacu ryo kuri uyu munsi nyakubahwa Musenyeri mwaduturira iki gitambo cy'Ukaristiya Bakristo bavandimwe ba paruwasi ya Gikondo paruwasi yanyu niyo yatoranijwe mu yandi yose kugira ngo yakire uyu muhimbazo wo gutangiza mariatoni y'uyu mwaka ni icyizere Radio Maria yabagiriye akaba ari n'umugisha mukesha Imana mu izina ry'abakristu bose bakurikira kuri Radio Maria iki gitambo cy'Ukaristiya mwese arabateraniye hano ari abakristu bose badukurikirira kuri Radio Maria mbifurije imigisha y'Imana no guhorana n'umubyeyi wanyu Mariya ubafatiye iry'iburyo dusabe nyagasani twese yatweze imitima maze iki gitambo gitagatifu kinyura Imana natwe kitwubake mu kwemera nemere imbere y'Imana ishobora byose nyirimbabazi nitubabarire dukize ibyaha byose twakoze maze zatugeze mu bugingo bw'iteka nyagasani Thank you.
Mana yacu nyirimuhe turakwinginze ibyiza dushishikariye muri iki gihe cya Pasika tubikeshe guhora twera imbuto z'ubutungane kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mugategekana mu umwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Isomo rya mbere Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Petero agera i Kayisariya mu rugo rw'umutegeka w'ingabo z'Abanyaroma witwaga Koruneli ngo ajye kwinjira Koruneli aramusanganira agwa hasi imbere ye aramupfukamira Petero aramuhagurutsa amubwira ati haguruka nanjye ndi umuntu nkawe nuko Petero aterura agira ati noneho numvise mu by'ukuri ko Imana itarobanura ahubwo inyurwa n'umuntu wa buri hanga iryo ari ryo ryose uyitinya kandi agaharanira ubutungane Petero akavuga ibyo Roho Mutagatifu amanukira kubumvaga iryo jambo bose nuko abemera bo mu bagenwe bari baraherekeje Petero batangazwa no kubona ingabire ya Roho Mutagatifu yasesekaye no kubanyamahanga koko rero bumvaga abo bantu bavuga mu ndimi kandi bakuza Imana Petero niko kungama ati hari uwashobora se kubuza aba bantu ko babatirishwa amazi kandi nabo bahawe Roho Mutagatifu kimwe natwe nuko ategeka ko bababatiza mu izina rya Yesu Kristo maze basaba Petero kugumana nabo iminsi mike iryo ni ijambo ry'Imana Yeah.
imyaka yose yise yabonye ugutsinda kw'Imana yacu nimusingize uhoraho ku isi hose nimusingize umwami uhoraho Isomo ya kabiri. Isomo ryo mu ibara ya mbere ya mutagatifu Yohani Ntumwa. Nkora mutima zanjye nidukundane nk'uko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana akanayimenya. Naho udakunda uwo ntiyamenye Imana, kuko Imana ari urukundo. Dore uko urukundo rw'Imana rwigaragaje muri twe. Imana yohereje umwana wayo w'ikinege ku isi kugira ngo tubeshweho nawe, nguko uko urukundo ruteye. Si twebwe twabanje gukunda Imana, ahubwo niyo yadukunze mbere, maze yohereza umwana wayo abe igitambo cyo guhongerera ibyaha byacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Gasani Yesu nabane na amwe. Inkuru nziza ya Yesu Kristu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, uko Data yankunze niko nanjye nabakunze, nimugume mu rukundo rwanjye, nimwubaha amategeko yanjye, muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nubaha amategeko ya Data maze nkaguma mu rukundo rwe. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngiri itegeko mbahaye,
nimujye mukundana nk'uko nanjye nabakunze. Ntawagira urukundo ruruta urw'umuntu hari amagara ye kubera inshuti ze. Muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Njye sinkibita abagaragu, kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko nabamenyesheje ibyo numvanye Data byose. Simwe mwantoye, ahubwo ni njye wabatoye, maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho. Bityo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Icyo mbategetse nuko mukundana. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Nyemerera ngendane nawe mukiza, nyemerera tugendane. Nyemerera ngendane nawe mukiza, nyemerera tugendane. Nyemerera Yesu nyemerera, nyemerera Yesu nyemerera. Bakristo bavandimwe, turava he, tugeze he, turajya he? Muri urugendo kandi turimo, turi kumwe nande. Iyi ndirimbo mbatereye nitubwira ko turi kumwe na Yesu kandi ko yiyemeje kuduherekeza. Aho tuva turahazi, ni mu Mana, niyo yaturemye itugira abo turi bo, iturema kandi mu ishusho ryayo, mu ishusho ry'Imana. Turasa n'Imana, ariko tuzi ko muntu mu mateka ye kuva mu ntangiriro yahuye n'igishuko, ahura n'igishuko. Icyo gishuko no gushaka kureshya n'Imana ndetse no kuyisumba. Abanyarwanda bati nta rutuguru kura ngo rusumbe ijosi, ariko umuntu ashaka gusumba Imana ni igishuko. Gutera imbere, kugira amajyambere ni byiza kandi biri muri kamere muntu, ariko kujya mbere ugasumba Imana byo ntibibaho. Umuntu rero yahuye n'icyo gishuko kandi kiramutsinda. Imana yari yamubwiye iti nguhaye byose ubitegeke
kandi ubiyobore aho bigomba kugana. Ariko aramubwira ati ntuzarye ku mbuto ya kiriya giti, nuyiryaho uzapfa. Muntu abonye iyo mbuto ngo shitani iramushuka iti gupfa ntuzapfa, ahubwo uzareshya n'Imana. Imana yarakubeshye. Muntu rero aratsindwa, abona iyo mbuto iramuryoheye, arayisoroma arayirya. Aho kureshya n'Imana asanga yabaye zero, yambaye ubusa mu burarwo. Imana imuhamagaye ije kumureba, arayihisha, ajya gucocera. Imana ibonye ko yihemukiye iramunyaga, anyagwa ubucuti yari afitanye n'Imana, uburanga Imana yamuremanye arabwicuza, ajya kwangara. Ati ifunguro ryawe uzaribona wiyushya kuya. Ibyo uharanira byose, ayo majyambere wifuza kugeraho, uzayabona wiyushya kuya. Muntu rero atangira guhangana n'ububabare kugira ngo abeho. Ariko turabizi Imana ntiyatereranye muntu, ahubwo yiyemeje kumugoboka, yiyemeje kumusubiza agaciro yamuremanye. Uburyo rero yamushubije ako gaciro n'ubuhanga bw'Imana n'igitangaza. Iby'Imana n'ibitangaza, iby'Imana ikora n'ibitangaza. Kugira ngo icungure muntu, kugira ngo imusubize agaciro yamuhanganye, Imana yiyemeje kumusanga aho ari. Yiyemeje kwigira umuntu. Muntu yagize igishuko cyo kureshya n'Imana, Imana kugira ngo imucunge imusange aho ari. Yigira umuntu. Uwo ni Yesu Kristo, umwana w'Imana, Imana ikunda cyane, yigize umuntu, yinjira muri kamere muntu. Kamere muntu yemera kuyigiriye kugira ngo muntu koko ashobore kwegera Imana no kubana nayo. Uwo mubano Imana yemereye muntu yabigize ku buryo butangaje kandi tuzi twese, ngo muri kamere muntu ngo ntacyo yanennye uretse icyaha, ndetse ibyacu, iyo mitwaro yacu yemera kuyidutwaza. Yakira ibyaha byacu kugira ngo
atworohereza uwo mutwaro kandi awudukize. Muri Yesu Kristo, Imana yiyemeje kubana natwe no kutworohereza umutwaro y'ububabare no kudukuraho ibitubuza kubana nayo. Ngiki gitangaza Imana yakoreye muntu. Muntu yifuje kusumba Imana, Imana iramanuka iramwegera kugira ngo ashobore kuyibona kandi agire n'amahirwe y'ukuri. Amasomo matagatifu twumvise mu kanya liturujiya y'iki cyumweru cya gatandatu yatugeneye nibyo atubwira. Mu isomo rya mbere, Petero ajya kwa Koruneli umuromani umupagani, Imana imubwirije ko nawe ari umwana wayo, ko nawe akomoka mu rukundo rwayo. Koruneli nawe yari yategujwe, nawe yakira iyo nkuru nziza. Ndetse Petero akimubwira iby'Imana ngo Roho Mutagatifu amwururukiraho kimwe n'abari muri urwo rugo bose, ngo baratangara bati mbese na Roho Mutagatifu amanukira ku banyamahanga, n'abanyamahanga bashobora kumenya Imana no kuyibera abahamya. Petero rero n'abandi bari bamuherekeje biyemeza kubatiza urugo rwa Koruneli. Kuva Yesu Kristo yigira umuntu, twamenye kandi tuzi ko Imana ari iya bose, ko ari iya twese. Ntawe higika, ntawe isiga inyuma, twese turabayo, kandi icyo yifuza ni uko twese twayimenya tukayiyoboka tukabana nayo. Kubaho ni ukubana, kubana n'Imana, kubana n'abantu bavandimwe bacu, ndetse kubana n'ibidukikije. Uwo mubano rero hagati yacu n'Imana, hagati yacu ubwacu n'ibindi biremwa, tubikesha Roho Mutagatifu. Imana yatwoherereje ngo atuyobore, ngo adukomeze. Uwo Roho Mutagatifu rero ni wo Yesu Kristo yadusigiye amaze kuzuka, kamere yacu amaze kuyambutsa urupfu akayinjiza mu buzima bw'iteka. Yaduhaye Roho Mutagatifu ngo atwubake, atwubakire, atubanye n'Imana, atubanye hagati yacu. Roho Mutagatifu turabizi ni ingabire ikomoka ku Mana, kandi akagira n'ingabire nyinshi atuzanira mu buzima bwacu. Ingabire za Roho Mutagatifu harya ni zingahe? Ni zirindwi. Uwo mubare karindwi ari kuvuga ibyuzuye bigasesekara. Ingabire za Roho Mutagatifu ni nyinshi, kandi aziduha kugira ngo dukure muri uwo mubano wacu n'Imana, muri uwo mubano wacu hagati yacu
no mu mubano wacu n'ibidukikije. Mu isomo rya kabiri, Yohana intumwa ati, twana twanjye nimugume mu rukundo, Imana niyo rukundo. Yohana intumwa ati, nkora mutima zanjye dukundane, kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana kandi akamenya Imana. Ni wa mubano rero wacu. Imana iradukunda kandi ikifuza ko tubimenya, tumenya ko dukunzwe, ko dufite igikundiro, ngo tugendere muri urwo rukundo. Imana n'urukundo, yaturemye mu ishusho ryayo, iturema mu ishusho ry'Imana, yaturemye muri urwo rukundo. Yohana intumwa rero ati, bavandimwe, nkora mutima zanjye dukundane, kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana kandi akayimenya. Kumenya Imana, Imana isite isa nawe, yakuremye mu ishusho ryayo, ni mu rukundo. Ikitumenyesha ko turi abana b'Imana ni urukundo tuyifitiye, ni urukundo dufitanye. Mu isomo rya gatatu, mu ivanjiri yanditswe na Yohana umutwe wa 15, nanone Yesu ubwe aratubwira ati, nimugume mu rukundo rwanjye, uko Data yankunze niko nanjye nabakunze, nimugume mu rukundo rwanjye. Kandi icyo Imana ishaka, icyo Imana ikunda, nuko mukundana, nuko muguma muri urwo rukundo. Icyo mbategetse, uwo ni Yohani nako ni Yesu wivuga mu ijwi rya Yohani, icyo mbategetse ni uko mukundana. Itegeko rikuru, itegeko riruta ayandi, ni urukundo. Urukundo dufitiye Imana, urukundo dufitanye hagati yacu ndetse n'ibidukikije. Bavandimwe rero, muri iki gihe cya Pasika, Yesu Kristo araduhatira kumenya icyo turi cyo, tukamenya aho tuva, aho tugeze, n'icyerekezo turimo. Dukomoka ku Mana, turi mu Mana, kandi amaherezo yacu ni mu Mana. Twaremewe kuzajya mu ijuru, twaremewe kubana n'Imana ubu n'iteka ryose. Ni ukugendera rero mu rukundo, kandi noneho akarusho Yesu Kristo atubwira ni uko se yamutumye, ubutumwa yatuzaniye, Imana yamuhaye, arifuza ko twafatanya nawe ubwo butumwa. Ubwo butumwa ni ubuhe? Ubwo butumwa ni bwa bundi bw'inyabutatu, gutagatifuza isi n'abayituye, guhanura,
kuvuga iby'Imana kwamagana bita ibinyuranye n'Imana no kuyobora kuba abayobozi kuba intwara rumuri dukurikiye Yesu Kristo Imana muntu rugero Imana yaduhaye kugira ngo tumenye uko Imana idushaka tumenye uko Imana yifuza ko twabako ni Yesu Kristo tumuhanga amaso tumwigana ingiro n'ingendo maze azatugeze aho yagejeje kamere yacu yemeye kugiriye ni hehe ni buryo bw'Imana Data twafite umwanya twafite icyicaro duharanire kuzagerayo kandi Yesu Kristo yiyemeje kubidufashamo tumusabe kujyana nawe tumusabe gushobozwa nawe maze uko Imana idushaka ariko tugere icyo mbategetse nuko mukundana kandi mugakundana nkuko nabakunze Nyemerera ngendane nawe mukiza nyemerera tugendane Nyemerera ngendane nawe mukiza nyemerera tugendane Nyemerera bavandimwe nshuti z'Imana mucyo dushyira hamwe twese twambaza Imana tuyisabe kubana nayo tuyisabe urukundo tubanze twamamaza ukwemera kwacu Ndemera ku Imana rimwe Yeah.
bavandimwe nkunda cyane muri ibi byishimo bya Pasika turimo twinginge Imana dushyizeho umwete kugira ngo ubwo yumvanye impuhwe amasengesho no gutakamba k'umwana wakunda natwe areba n'impuhwe intege nke zacu. Chu kirizi ivuga kari yombaga yawe ibyemeze yerekana nk'inshuti y'abantu n'inshuti ya bose yerekana urugero rwiza muri bose turagutakambiye utwumve mana ni wowe twiringiye twumve Mana yacu urwanda numukuru warwo rwifuza umubano w'abaturage uwo mubano byarwe n'urukundo Kristo yadusabye kugirana turagutakambiye utwumve mana ni wowe twiringiye twumve nagasani ibo kayatu ni wowe sako imbabazi ni wowe twiringiye twumve chu duhora tugusaba gutsinda kuronka no kwikiza roho wawe natubwirize kukumvira no kugukunda turagutakambiye ngo twumve mana ni wowe twiringiye twumve nagasani ibo imbabazi ni wowe twiringiye twumve Mana yacu amagambo yacu ahora duteranya nabo wakunze jambo wawe natwigishe gukunda bo yapfiriye turagutakambiye utwumve mana ni wowe twiringiye twumve.
urubyiruko rusonze urukundo rwawe ubahe kurubona no kuryoherwa narwo rubigishe kwitanga turagutakambiye utwumve Mana ni wowe twiringiye twumve Nyagasani Imana yacu ni wowe Mana yacu habavandimwe kurenga ku rukundo ruvuye ku isano y'amaraso bagere ku rukundo ruvuye ku mwana wawe urukundo ruvuye ku mwana wawe Yesu Kristu turagutakambiye utwumve Mana ni wowe twiringiye twumve Nyagasani Imana yacu ni wowe sawo Umwana wawe turimo rwagati Eukaristi duhuze nawe ngo dukundane nkuko yadukunze turagutakambiye utwumve ko imibereho y'abantu kuri iyi si ikunda gushegeshwa n'imibabaro y'amoko anyuranye umva ibyifuzo by'abagutakambira wakira amasengesho y'abakwemera tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu Nyiricyubahiro Musenyeri wa Kristo bavandimwe mpagaze aha mu izina rya komisiyo yihariye ishinzwe ubukangurambaga mu kubaka kiliziya yacu ya Gikondo. Kiliziya ya Gikondo yasuwe uyu munsi na Radio Maria iherekejwe na Musenyeri. Ni icyubahiro rero kuri iyi kiliziya. Dusanzwe tubabwira yuko iki gikorwa cyo kubaka kiliziya kirenze kuzamura amatafari no gusakara kubera yuko ari igikorwa kivuga butumwa kifasha kiliziya
gifasha abakristu uyu munsi turimo kumvira misa hano ariko kubera Radio Maria ubu turumvikana mu Rwanda hose ndetse no ku isi yose. Icyo gikorwa rero twaragitangiye kugira ngo twihute, twasabye inguzanyo muri banki kuko twasanze kugira ngo tuzayuzuze ku maturo yacu ya buri munsi ya buri cyumweru byazafata imyaka myinshi, ari nayo impamvu rero twafashe inguzanyo kugira ngo tubyihutishe hanyuma twubaka kiliziya nziza ibereye kwakira Radio Maria, ibereye kwakira abasenyeri n'abepiskopi. Ubwo rero icyo gikorwa kirakomeza mu itura ryacu by'uyu munsi, turakomeza icyo gikorwa tutibagiwe yuko no mu miryango remezo yacu tugomba gukomeza gutanga rya tafari twiyemeje. Ituro rero rya nonaha ni rigenewe nyine gukomeza kwishyura wa mwenda wa banki, ndatekereza yuko tuwugerereje mu minsi ya vuba, tuzaba tubyina insinzi yuko twarangije igikorwa twatangiye. Hanyuma ituro rya kabiri mu gihe cyo gushimira turaza gutura bijyanye n'umuhango w'uyu munsi watangijwe muri kiliziya wa Mariaton. Kristo Yesu akuzwe. Asante, asante, pa uzima, asante, asante.
Musabe mbaga y'Imana kugira ngo ikitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data umushobora byose. Nyagasani, amasengesho yacu nakugereho hamwe n'aya maturo y'iki gitambo tugutuye, kugira ngo twebwe abakijijwe n'impuhwe zawe dukere guhabwa neza isakramentu ry'urukundo rwawe rwahebuje. Tubisabye ku bwa Yesu Kristu umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Imitima yanyu nihugukire iby'ijuru. Dushimire nyagasani Imana yacu. Koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza kukwamamaza nanone mu bihe byose. Nyagasani, ariko cyane cyane kugusingiza byakarenga muri iki gihe turimo, kuko Kristo ari we Pasika yacu yatanzweho igitambo. Koko rero ubwe niwe ntama nyakuri wakijije ibyaha by'isi yose. Mwiparye, niwe watsinze urupfu rwacu maze mu izuka rye asa n'ubugingo bwacu. Nicyo gituma isi yose aho iva ikagera isabagira asazwe n'ibyishimo bya Pasika, n'abamarayika bose bo mu ijuru bakaririmba igisingizo cy'ikuzo ryawe, bavuga ubudahwema bati:
Utagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose. Dore duteraniye imbere yawe twifatanije na Kiliziya yose kuri uyu munsi w'icyumweru kugira ngo duhimbaze wa munsi muhire Kristo yazutse ava mu bapfuye maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe. None rero mubyeyi wacu turagusaba gusakaza roho wawe kuri aya maturo maze yatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu umwami wacu. Igihe yaragiye kugabizwa ububabare n'urupfu ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Nk'uko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ayihereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze munyweho mwese, iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Yabwiye intumwa ze muye mukora nkanjye ikintu mubiri wanjye Nyagasani, mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tukaguhereza aya maturo. Kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe wasangire umubiri n'amaraso bya Kristu, Roho Mutagatifu aduhuze twunge ubumwe. Nyagasani uka Kiliziya yagiye ku isi hose maze uyegorajya mbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'Umwepiskopi wacu Antoni n'abatorewe umurimo wa Ritari bose.
wibuke kandi ababyeyi, inshuti, abaturanyi n'abavandimwe bacu bose bapfuye, cyane cyane abo twasabiye muri iki gitambo cy'Ukaristiya, hamwe n'abandi bose bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka, maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho. Tugakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka, hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana n'uwacu, Yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka, Vise di Paroti mutagatifu umurinzi w'iyi paruwasi, bazi n'abacu batagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze ku bihe byagiye bisimburana, nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa Yesu Kristu umwana wawe. Dawe mani shora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristu ukabihabwa hamwe nawe ukabihererwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburaniteka. Nk'uko twabibwirijwe n'Umukiza kanabidutegeka, nicyo gitumye dutinyutse kuvuga tuti dawuri mu ijuru. Turakwinginze udukize ibyago byose, ibihe turimo bisakaze amahoro, impuhwe zawe ziturengere, zidukize ibyaha ziturinde n'amakuba yose, mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'Umukiza wacu Yesu Kristu. Nyagasani Yesu Kristu wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa Kiliziya yawe, maze ku bushake bwawe uyiha amahoro
kandi yibumbire mu bumwe wowe ubaho hagati y'iteka ryose muhorane iteka amahoro ya nyagasani mu rukundo rwa Kristo twifurizanya amahoro ivangwa ritagatifu ry'umubiri n'amaraso batumiwe ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore ukiza abantu ibyaha umubiri wa Yesu Kristo n'amaraso ye bituragire bizatugeze mu bugingo bw'iteka Thank you.
mukiza n'umucunguzi, fata ukuboko ndakwinginze. Ndangamiye uruhanga rwawe, ndarikiye impuhwe zawe Yesu, ku musaraba wari. Tugeze rero muri wa mwanya wo gutura dutanga inkunga ifasha Radio Maria Rwanda gusohoza ubutumwa bwayo neza, by'umwihariko muri iki gikorwa cyo gutangiza Marathon. Aba rero badukurikiye kuri Radio Maria ndetse no ku ikoranabuhanga rya YouTube cyangwa n'izindi mbuga nkoranyambaga, bashobora no kwifashisha telefone, gukoresha mobile money, ko mu byibuka ni *182*81*1, kode ni 30 30 30, ni ukuvuga 30 inshuro 6, mugakomeza nk'uko bisanzwe.
bashaka no koresha yateri momo bakoresha akanyenyeri 500 akanyenyeri 4 akanyenyeri 2 akanyenyeri 1 code ni 30 30 kuvuga ko ari 30 inshuro ebyiri murakoze. Thank you.
dusabe mani shora byose ugahora witeka wowe tuvugururira mu izuka rya Kristo kugira ngo tugeze mu bugingo bw'iteka utugwize imbuto zikomoka ku isakramentu rya Pasika kandi usendereze mu mitima yacu imbaraga dukesha iryo funguro ry'agakiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Yesu Kristo akuzwe. Uyu munsi Kiliziya irahimbaza icyumweru cya gatandatu cya Pasika. Dore abatagatifu tuzahimbaza muri iki cyumweru. Uyu munsi ni mutagatifu Angelo, Yudita, Yuviniani na Crescencia. Ejo kuwa mbere ni abatagatifu Prudensia na mutagatifu Evodi. Kuwa kabiri ni abatagatifu Domitira na mutagatifu Flavia. Kuwa gatatu ni mutagatifu Desiderati. Kuwa kane ni abatagatifu Izayasi, Pakomi na mutagatifu Rangwida. Kuwa gatanu ni abatagatifu Soranji, Epimaki, Guridiani, Ezidori umuhinzi. Kuwa gatandatu ni abatagatifu Estera na Mameriti. Ku cyumweru gitaha ni abatagatifu Akiri, Nereyi, Pankrasi, Imerida na mutagatifu Epifano. Abaziziza bazina batatu muri cyumweru turabifuriza kuzagira umunsi mwiza. Muri cyumweru Padiri Mukuru azaba ari mu rukwa kabiri no kwa kane umunsi wose. Kuri uwo munsi kandi azatangira kwakira abasore n'inkumi bifuza gusezerana na Gikristo mu kwezi kwa munani no kwa cyenda uyu mwaka. Kwa kabiri isaa kumi n'ebyiri hazaba misa y'urubyiruko. Ingoro ya Yezu Nyirimpuhwe mu Ruhango ifatanyije na Paruwasi Gikondo baramenyesha abakristo bose ko ku cyumweru tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatanu hano kuri Paruwasi hazaba isengesho ryo gusabira abarwayi, gusabira abakozi n'abashomeri ndetse n'ibindi bibazo by'ubuzima. Kubera iyo mpamvu rero uwo munsi hano kuri Paruwasi hazaba misa ebyiri gusa. Iya mbere izatangira isaa kumi n'ebyiri, iya kabiri itangire isaa tatu, ayo nayo izabamo isengesho. Naho muri santrali ya Murambi hazaba misa imwe gusa ya saa moya. Komisiyo y'Iyobokamana na Bibiliya iramenyesha abigishwa bose biga mwaka wa gatatu w'ubwigishwa ko bazabazwa mu kwezi kwa gatandatu, bakaba bagomba gutangira gutegura ibyangombwa bisabwa kuko nta uzemerwa kubazwa atabyujuje. Ibyo byangombwa ni bikurikira: ikarita igaragaza uko umwigishwa ahimbaza icyumweru, icyemezo cy'umuryango wa Gisiyo Gatolika, icyemezo cy'umuryango remezo cy'umwigishwa, ibyemezo by'umubyeyi wa batisimu, n'ikarita y'ituro. Ababatirijwe mu zindi paruwasi bihutire kuzana amafishi ya batisimu mu bukani bwa paruwasi. Padiri Mukuru na komisiyo y'ubutumwa bw'abarayiki muri paruwasi yacu baramenyesha abakristo bose ko tariki ya 9 z'ukwezi kwa gatandatu Kiliziya Gatolika y'u Rwanda iziziza umunsi w'abarayiki. Uwo munsi nyuma ya misa nkuru abarayiki babyifuza bose bazakora ubusabane bishimira umwanya wabo muri Kiliziya. Kwiyandikisha ni mu kandi bwa paruwasi, buri wese azatanga amafaranga 300,000 bitarenze ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu. Buri muryango remezo, impuza, imiryango ya Gisiyo Gatolika n'andi matsinda akorewe ubutumwa muri paruwasi yacu barasabwa kuzohereza ubahagarariye. Muri uku kwezi kwahariwe Bikira Mariya, buri munsi yateganyijwe rozari guhera isaa 9 ikazajya ibanzirizwa n'ishapuro y'impuhwe z'Imana. Kuwa mbere izajyorwa n'abakarisimatike, kuwa kabiri iyoborwe n'abareziyo, kuwa gatatu n'abakarumeri, kuwa kane n'abanyampuhwe, kuwa gatanu n'abanyamutima n'abasakirikeri
naho kuwa gatandatu naba mariyare. Ituro ryo ku cyumweru gishize hano kuri paruwasi habonetse ibihumbi 291 na 345 n'amafaranga ya Kongo ibihumbi 2500. Ituro ryabonetse ry'ubwubatsi ku cyumweru gishize ni ibihumbi 136 n'amafaranga 700 n'amafaranga ya Kongo igihumbi. Naho ryabonetse muri icyumweru kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu ni ibihumbi 196 n'amafaranga 680. Naho ayabonetse mu misa z'ubukwe bwabaye ejo ku wa gatandatu ni ibihumbi 111 na 790. Ayatuye mu misa yo mu muryango remezo wa Mutagatifu Atanazi ni ibihumbi 808. Naho ayo mu dusanduka twa Radio Maria turi hano mu kiliziya habonetse amafaranga ibihumbi 115 na 760. Naho muri santrali ya Murambi ku cyumweru gishize ni 26 na 990. Ay'ubwubatsi ni 64 na 990. Ayabonetse muri icyumweru ni 57 130 n'amafaranga y'amayero 50. Ayatuye mu misa yo mu muryango remezo wa Mutagatifu Filipo ni 4400. Naho ayo mu dusanduka ku ishusho ya Bikira Mariya iri Murambi ni 5950. Ayo mu dusanduka twa Radio Maria muri santrali ya Murambi ni 29 na 680. Ayatuwe kuri Momo ku cyumweru gishize ni 300 173. Hari kandi n'abashimiye Imana. Umukristo yatanze amafaranga 1000 ashimira Imana ibyiza yamugiriye. Impuzamiryango remezo ya Mutagatifu Olive yatanze 20,000 bashimira Imana akaba agenewe ubwubatsi. Naho undi mukristo kazi nawe yatanze 5,000 ashimira Imana ibyiza yamugiriye. Ubuyobozi bw'ishuri rya Ifake ku Kimihurura buramenyesha ababyeyi bifuza ko abana babo baziga muri iryo shuri umwaka w'amashuri 2024-2025 ko ibizamini bibemerera kuzahiga umwaka wa mbere biteganyijwe ku wa gatandatu tariki ya 18 z'ukwa gatanu uyu mwaka. Kwiyandikisha bikorerwa ku cyicaro cy'ishuri kuri paruwasi abana batuyemo no ku bigo by'amashuri bisanzwe bikorana na Ifake. Kwiyandikisha biratangira ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatanu bikazarangira ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka. Ibizamini bizakorwa ku itariki yavuzwe haruguru ku itariki 18 z'ukwa gatanu uyu mwaka bitangire isambiri za mu gitondo ku gicaro cy'ishuri ku Kimihurura. Kwiyandikisha n'amafaranga 5,000. Hazakorwa imibare icyongereza n'iyobokamana. Abarango bitegura gushyingirwa muri paruwasi yacu hari Pascal Nzayikuza wo mu muryango remezo wa Mutagatifu Pascal uzashyingiranwa na Philomene Mutanguha wo muri paruwasi ya Kivumu. Hari Celestin Nsabimana wo muri paruwasi ya Kigoma uzashyingiranwa na Salome Wambaje Maria wo mu Budage. Hari Bazire Tuyishime wo muri paruwasi ya Mubuga uzashyingiranwa na Pascaline Umuruta wo muri paruwasi ya Ruhengeri. Hari kandi na Emmanuel Turatsinze wo mu muryango remezo wa Catherine Dosiene uzashyingiranwa na Gladys Mireye Kirezi Uwase nawe muri uwo muryango remezo. Hari rero ugomba kuza imbere aha ngaha kugira ngo tumuheke mu isengesho uwo ni Janvier Bizimungu wo muri paruwasi ya Ndera uzashyingiranwa na Antoinette Nyirarukundo wo mu muryango remezo wa Mutagatifu Barnabe. Twakwifuza ko bakwigira imbere kugira ngo tubaherekeze mu isengesho. Nibahindukire barebe abakristo
uwaba yabaza impamvu uwamenye impamvu yabuza gushyingirwa yakwegera padiri akayimubwira ariko cy'ingenzi ni uko tuberekeza mu isengesho barakoze basubira mu myanya wabo isuku mu kiliziya ejo kuwa mbere izakorwa n'abakarisimatike kuwa gatandatu izakorwa n'impuzamiryango remezo ya mutatifu Yozafati murakoze dukomeze tugire icyumweru cyiza Kristo Yesu akuzwe fashe n'umwanya rero kugira ngo mbashimire mwese muri no paruwasi ya Gikondo ndetse n'abandi badukurikiye kuri Radio Maria ndetse no kuri YouTube mbere yuko nyirukibayeho Musenyeri Serviranza akamwita tugezaho ijambo ry'uno munsi reka mbanze mbereke abashyitsi twazanye bakuri Radio Maria mpereye kubakorerabushake ababa badafite imirimo ibabuza kuboneka bashobora kwigira imbere noneho n'abakozi bahora kuri Radio Maria umunsi kundi ndetse n'abayobozi ubwo abigira imbere rero ndagenda mbabwira amazina yabo bakwihuta kugira ngo tugire vuba abatari uretse abari ku buhanga bw'ibyuma abandi mushobora kwigira imbere ubanje hano iburyo ndareba agiye ku rundi ruhande bumoso ni Nyiraruhanga Christina ndabona na Brigitte Mukanduhana n'umukorabushake tuye hano adufasha mu biganiro bitandukanye muri animasiyo ndabona mpereye hano iburyo bwanjye n'umuhuzabikorwa Roseline Musabe Yesu kurikizaho Mugabire ashinzwe ishami ry'ubuyobozi ndetse n'imari undi mubona ni Vestine wa Maria bamujya mwumva amakuru uriya mubona kuri kamera ni Manase Manirakiza uri inyuma ye wafotoraga n'umwanditsi mukuru wa Radio Maria Karengane Erneste undi wicaye ku buhanga bw'ibyuma ni Igena Emmanuel yegeranye na Manase Manirakiza yegeranye na Fulgence Mwashankwaya hari kandi n'urimo kudufasha none mukorabushake wa hano Radio Maria izina ntago bizeriza hari kandi umugabo z'Ukaristiya nawe n'umukorabushake wa Radio Maria njya mwumva muri gusoma Bibiliya Boniface Seminega hari kandi none n'umuyobozi w'umuryango Radio Maria Rwanda ni Madame Georgette Nyirarebe hari na Elias ntibazirikana sinzamu ntaye nabonye ariko muramuze cyane aradufasha hari na Manuel Mutaremara nawe n'umukorabushake wa Radio Maria Rwanda nabandi kandi bose harimo nabari hanze bari mu yindi mirimo itandukanye na bose turabashimiye cyane ubundi bwo twaha ijambo nyiricyubahiro Musenyeri Serviranza zakamwita nyakuba padiri mukuru w'iparuwase banyakuba basasaridoti bihaye Imana abakristu bavandimwe ba paruwasi ya Gikondo namwe mwese bakunzi ba Radio Maria Rwanda muduteze amatwi n'abadukurikirira kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda Kristo Yesu akuzwe nyuma yo guturira hamwe iki gitambo cy'Ukaristiya mfashe kakanya kihariye
ngo mu izina rya Perezida wa Komisiyo ishinzwe itumanaho mu nama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda mpagarariye hano nyiricyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobye nagira ngo mbashimire mwese abo twafatanije iri sengesho kandi nashimira ishyaka mukomeje kugaragaza mu gufasha Radio Maria Rwanda by'umwihariko abakristo ba paruwasi ya Gikondo mumaze gutera inkunga Radio Maria Rwanda mwese murakoze murakarama. Tukaba rero dushimira Padiri Mukuru wemeye ko iyi gahunda yo gushyigikira Radio Maria Rwanda yongera kubera muri iyi paruwasi ayobora. Turamushimiye kandi tumwifuriza imigisha y'Imana. Bavandimwe rero muribuka ko biciye mu gikorwa cya mariatone. Mariatone isobanura urugendo hamwe na Bikira Mariya. Muri iyi myaka mike ishize mwabashije gufasha radio yanyu kugera ku bikorwa bitandukanye by'indashyikirwa bizwi birimo kubaka ingoro y'icyicaro cyayo mu mujyi wa Kigali, kwishyura amadeni yigeze kuyiremerera umwaka ushizeho, mukaba mwarabashije no kuyigurira imodoka nshya yatwaye akayabo ka miliyoni 72. Kuri iyi nshuro rero ya 14 mariatoni ibaye kuri Radio Maria Rwanda. Kuri iyi nshuro ya 14 mariatoni ibaye mu nsanganyamatsiko nziza igira iti ijambo ry'Imana niryogere hose. Dushimiye rero buri wese wagize kandi uzagira icyo yigumwa kugira ngo iyi radio yanyu igere ku ntego yayo yo gukusanya miliyoni 120, nicyo cyerekezo dufite. Kugira ngo rero iyo ntego igerweho ntitubishidikanyaho ko muzabigiramo uruhare uko byashobotse muri 2022, uko byashobotse muri 2023, n'ubu turizera ko bizashoboka. Dukomeze rero uwo mujyo tubifashijwe n'umubyeyi Bikira Mariya, maze uyu mwaka bizagende neza. Kwizera umubyeyi Bikira Mariya muri iki gikorwa ni ingenzi. Inkunga yanyu rero izaherekezwe n'isengesho no kwizera ubushobozi n'ubuntu by'Imana nk'uko biri mu ndangagaciro za Radio Maria. Dushoje rero iki gitambo cy'Ukaristiya, kandi nk'uko tumaze kubihabwamo urugero n'abakristo ba paruwasi ya Gikondo, dutangije ku mugaragaro mariatoni ya 14 kuri Radio Maria Rwanda. Turabashimiye rero mwese, muhaguruke tubahe umugisha. Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Ushobora byose nabaha umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ni
nimujyana amahoro ya Kristo, alleluya, alleluya. Byumvise cyangwa mumaze kubyumva iyi ni misa ya mbere yaturirwaga muri paruwase ya Gikondo yaragejwe mutagatifu Vincent Baroti ahatangirizwaga igikorwa cya mariatoni ku mugaragaro ku rwego rw'igihugu ni mariatoni rero ya 14 kuri radio Maria Rwanda ikaba ari mariatoni igamije kuyifasha gukusanya inkunga ingana na miliyoni 120 zizayifasha mu bikorwa bitandukanye nk'uko bagiye babigarukaho karinganire nkaba rero nagira ngo uvuge muri makeya uko wabonye iki gikorwa cyagenze uko cyatangijwe kuko mu kanya gato yakatarambiranye harakurikiraho misa y'igiswahili abumva urwo rurimi rw'igiswahili rero nabo tubararikiye kwifatanya na Radio Maria Rwanda yego Festina nkuko bivuze hano muri paruwasi ya Gikondo ni ahantu hari abakristo kimwe n'ahandi bakunda Radio Maria Rwanda akaba rero babigaragaje n'ubundi mu gutangira batera inkunga Radio Maria Rwanda mu muhigo umwepiskopa amaze kubabwira ariko kandi akaba bivuze yuko ari igikorwa kigiye gukorwa umunsi ku wundi kuzageza aya mezi abiri abantu bakomeza kugenda begeranya ubushobozi bwabo nkuko hari ubivuze rero uyu munsi Radio Maria Rwanda irabagezaho misa hano muri paruwasi ya Gikondo aho tugiye gukurikizaho mu kanya gatoya misa mu rurimi rw'igiswahili kuko abavuga indimi zitandukanye bose n'abakunzi ba Radio Maria Rwanda rero niyo mpamvu uyu munsi wa none ku rwego rw'igihugu misa zose zishoboka muri iyi paruwasi Radio Maria Rwanda iri buze kuba yifatanya nabo kugira ngo babashe kumva neza icyo gikorwa cyatangijwe ku mugaragaro ku rwego rw'igihugu muri paruwase ya Gikondo. Reka rero dushimira abantu bose twabanye, dushimira abadukurikiye kuri YouTube channel ya Radio Maria Rwanda no ku zindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'abakomeza kubana natwe muri izo gahunda zitandukanye. Mukanya turakira Manase kugira ngo tugezeho nawe uko iki gitambo cy'Ukaristiya mu rurimi rw'Igiswahili bigiye kugenda mu kanya gato yabasobanurire abumva urwo rurimi icyo gikorwa kigiye kubera ahangaha ko ari ugutangiza mariatoni ya 14 ku mugaragaro. Ndabashimiye cyane rero Ernest nawe ndagushimiye bagenzi bacu twazanye tsinda rigari abari ku buhanga bw'ibyuma n'abari kuri kamera bose ndabashimiye cyane mbifurije icyumweru cyiza kandi mukomeze kugira mariatoni nziza. Ndi Vestine wa Marie. Marie Ernest Karinganire mukomeze kugira icyumweru cyiza. Twongeye kubashimira mwebwe mwese mwakurikiranye ikiganiro cyacu
tukomeje kubifuriza ibyiza by'Imana tubasaba kurushaho kongera kwibuka gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza gukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi. Imana ibahe umugisha.